singahe mace si kuwa mbere se kuri 18 cyane ni kuwa mbere nduvuga ngo bagiye mu rukerere bahise bagenda kose cyo kirakomeye tuzagiteramo biragoye mutegereje ko nyagasani azohereza manu nkaza zindi yahaye abanyayisraheli barimo bagikora bari muri Egiputa bari mu rugendo nkorika kicyo nakubwiraga mukayumbwira ni nyine rimwe nenga bungize naho bajya bagiye ikintu afasha umutoza nko kumugoroba remplacement zose za riposte na remplacement ni tactique bigeze bakora poste pour poste cyane niragwa haje yo gusimbura Gilbert ni ogreto gusimburwa na Kevin ni Jojo wasimbuye na Muzungu n'ajojo wasimbuye na Muzungu uyu ni Muzungu ahubwo Muzungu ndabonye kina na Jihad yakanga kanda na Jihad bizimana wasimbuye na Rubanguka nyine ni byo kwibana batoza bamwungirije badashobora kuba wenda bagira icyo bamuganiza wenda kuri remplacement zigiye gukorwa oya baganira ariko se rimwe na rimwe hari bwo ntacyo baganira tutabishanye muri isa yaganiriza iki muri isa sumutoza muri isa muri jande ufite ruboneka arakunera umuntu kujya kuzana Muzungu umuntu utaboneka yicara urwego bumve ko bari kumwe no muri jandere ko batari abantu ho kuzamura urutugu ibyo byo ariko ntabwo ari umuntu kuza guhindura ama tactique ariko nyine bwo Regis none ko muri sagerageje gutoza biranga ndi ndabyemera kuri touch kuko ife ni umuformateur nawe ntabwo ari umutaktisi usibye ko ndabyabigerageza ivyo wenda twabyumvaho gato ariko hari umutaktisi ariko nkaba bakinyega kare bo babaze no kurenza no ufanga ariko icyo nge mvuga aho si ni ikibazo kiri gena navuze ngo ikibazo tucyanalize mu buryo wenda ubutakita kwisubiramo niba dushaka kwikarifia tubaze tu maximize ubusiyo zose zishoboka kugira ngo tugire ikipe nziza ntitugireho twiyima tumenye ngo niba ari Emerani niba ari Ndayishimiye Trésor niba ari Mvuka niba ari Kamanzi Warren niba ari nundi no twahana ubwere igihugu bitavanze nubwo bitagikunda ariko tukareba wenda ufite amamukozi ko FIFA ngo yabiciye ariko tubaze tumaximize aho hantu twumve kwijana kwijana aho turiyo kuko ntacyo twiyimye ko ari abo dufite arizo ntwaro zo kurwanisha twari dufite icyo ni kivaho ibindi buryo byagenda biza buhoro buhoro ubwo twakinye ku munota wa 84 FAD Ali Mesmal dutsinda igitego makosa rwose cyane cyuhanganye kumwataka ni Kevin niwe wandishira makosa yacu cyane uvuze ngo ninde wakibara cyabari watakaje baro rwose kipi dukubita igitego gisukuye kimeze cyarutahizamu pe cyarutahizamu rwose imbaga yariteraniye rwose muri stade amahoro yose icika urundogoro bahati iki cyo twari dutegereje umundi kipe nabagira rugansi interview yatanga zigushigira urujijo uburi cyakuramo uramenye se ari kwishongora arimo gusezera arimo kunenga arimo kuninura uburanye n'icyo arimo kwiexcuse se no uburica uri kubwira abantu nuko frustre cyane uyavuze ngo ati wenda byazakunda iyo kumwaza undi mutoza mwiza uzaza kwigisha abataka banyu ko batsinda ibitego nikora nimba namubeshyeje ko ari wabyigisha ko ari we uri mu nshingano uyo bero none se nta wamenye ni maci cyakoze ubwo akwititse nyina bakinyiwe yuko nyina cyabatuma bidagata bishoboye byabatuma nanjye ndi naba ndi kumwe nabari ko ariko ku rundi ruhande Regis yego nyine nk'umutoza ibyo amurenge wenda kuvuga yuko n'ibyo avuga bimunuka hari ibyo atahinda hari ukuri kunari ushari ariko kukuri irajya kuri ministere impamvu nyivuza abantu bato mu ministere mushya na PS ntabwo igiye bamaze kandi bari gutegura amavubi cyane pe ibyo aho giye kubahora batafite mu ruhande ariko iri mu nzego z'ubuyobozi zitigeze zishyira ingufu muri icyo kintu cyo kushaka abo bakinnyi siko bimeze ubwo iyo nsinzwi ibagiyeho igice cyayo cyane irajya kumutoza udashobora kwihangana mwene mwe abantu bamukamugiriye bakamuhaye burabatoza no kumenya kubyaza umusaruro nashaka bare discipline ariko umubyaza umusaruro twabonyera Tomiri Dushkovic afata abantu basindaga Uganda baragenda guhaya urugero rw'uno mu nyeza mu Muhammad Mosi akayihora na gacupa ya indi simoro ayinywa ariko akamenya ngo uyu ndamukeneye bamaze kudukarifia baravuga ati ibindi twakomezanya nabyo nta somo twadutanga ryejo hazaza twe dukeneye rikarifikasiyo bamwirukanye nk'uwirukana imbeba aho bari mu ntuzi urumva aho rero niho nge nkigaruka kuri na maximize ariko areke no guca abantu mu gihe ntaho turagera kuko uri nabwo kuba ka discipline mbe bora hari ibintu bibanza mu pira umusaruro ni wowe ugira kuri shortcut wowe ugezeho ibintu byose urabikora bora mpamvu nemera ko niyo siza guma ku buyobozi bwa Ferwa. Afande siza kaiza. Cyaje kimara kujya mu cy'Afrika. Tukivamo yagumaho burahari bashobora gutegura noho ikipirambye. Wenda umwaka ukurikiye ntizeho nuza na EDC ukurikiye ariko nko mu myaka 6 yari bukurikireho cyangwa 4 twashobora kuba dufite ikipe no ntifite garanti yo guhora mu cy'Afrika. Byarashobokaga. U Rwanda rwatsinzwe. Ntibikiri inkuru. Amahirwa sigaye naya he Frank mu buryo
kwemera ko umupira ubundi ni imibare. Tugiye mu mibare noneho tugiye no mu mahirwe kuko mu kibuga twakubise ya mibare iri complexe. Ifite igice kiririyo. Ubona gishoboka ariko indi kaba ari imaginaire. Imaginaire. Ubona kitari bushoboka. Ariko never say never ku kintu gishoboka. Komeze byi ntago zishoboka. Never say never ku kintu gishoboka. Yego ibyo ndabyemera. No ya mibare rero muri kuvuga ko ari imaginaire ariko iracyahari yo kwatwaje. Ndeje ko yagusize. Byavuga ko izajya muri Nigeria. Ndi kubona ngiye kubireka nkajya South Sudan nkajya kwirebera nkajya Juba nkajya. Ukora match yakize. Ndayihindura. Oya kubera ko iyo mibare urumva urayizeye. Oya wayiherekeje. Koko ndi kureba gahinda cyo guhagurukana ngera rwose. Ari kibazo ugiye tukata twikarifia. Biya yakubise Bene tugatsinda Nigeria ukatubara turi karifia. Wa uta Bene nkande wundi yakubise. Nyine niyo ya mibare tugiye kujya. Reka ndebe cyane dore ko dusezera South Sudan. Biragoye. Kuko kujya Nigeria ndabona nahakura gahinda. Kuri cyane biragoye. Imibare y'amavubi. Kuko kujya kwikarifia kuri Super Eagles. Abantu bashaka kugakora gashya, agatsinda nka Bene abantu bose bakwate. Wa. Bya tuzayitsindira hano. Warabibonyereje? Ejo nabwiye umuntu. Nibukije kuri ya ntsinzi ya Bene. Ukuntu twaserebeye tukishima. Eregareje ni mpamvu n'abanyarwanda benshi bari baje kuri no match. Ejo bumvaga imibare dukora neza buri kuko ku munsi waje tujya mu kibuga rika byarashobokaga amakipe yose ukarane byarashobokaga ko buri yose uko yatsinda cyangwa uko yakitwara ku mukino byashobokaga ko yabona amanota ika nuko nanashyizeho urusenda waguze kuba dutsinda nkonese ntiyari amavubi niko ameze ameze nk'umuriro hari umuriro warayabonye ariko hari umuriro umuriro hari umuriro w'amashanyarazi bitakura kontini nakura ariko none ndumva umutego tuzo kugwana ni note y'ijana rwose waguze Libya amavubi ariko ameze nuko se umutari wabibonye buri gihe amavubi yakoze neza uyu munsi abantu batangiye kujya mu kizere ubutaha bigenda bite aratenguka noneho ukumva hita uryama ukabivamo byose hari umuntu nzi ejo yabwiye yundi noneho iyo yabyishuye uyu munsi abantu batangiye kwihe bavuze ati shaka nta mavubi nta byayo hari umuntu ejo babwiye umenye uko bigenze ubuta bagakora ibita reka twinjire mu mibare ishoboka no franc ashiraho 500 amavubi ari butsinde yarari mararira hari umutamu kumugwa nanyi nzi wari note gose y'ijana ubwo uwe ntuwariye tujye mu mibare ishoboka ni iyi kugira ngo twikarifye ikipe iyoboye itsinda ifite angahe amahirwe ashoboka na yahirirwe tuta tuva no kuyongera ishoboka yisa nkaho idahari ariko reka mvuge ibyanditse n'ibihari tujye kuvuga kumaki kumatorero nibyo tugiye mu niyo mibare tudasozeho yego tujye kuri kuri yo mibare ishoboka ni iyihe noneho ishoboka yo sinyize reka mvuge ishobora yamaze kwikarifya kujya mu 11 yikarifiye totali Total yamaze kujya mu gikombe cya Afurika. Manota 11. Ya kabiri ifite amanota ngahe? Arindwi. Ariyo Bene. U Rwanda rufite 5 n'urwa gatatu. Urwanyuma ni Libya n'amanota. Ubwo ngo igishoboka nuko twatsinda Nigeria muri Nigeria. Cyane. Tukabona amanota 8. Ribi gatsinda Bene. Sefini. Cyane. Aho twajyayo. Ubwo niyo mibare ihari. Cyane. Reka dushimire abafatanya ibikorwa batandukanye rero. Iyo mibare niyo isa uko Marika. Mibare ihari ko. Nari cyo kurenzaho rwose. Ibaze isi yose izi ko. Ni cyo cyonyine cyashoboka ngo tugende pe. Isi yose izi ko amavubi afite ikibazo mu busatirizi. Bajya kuzana ukazana umudefanseri rw'imyaka 30 n'ingahe. Ese ku mugore yararyo kwita cyane. Banajyanye muri Nigeria. Kavida. Ari kwa defense na Fanuel Fanuel mu defense ruje kwicara kandi aje mu mahina akwese kunyi munota kinyi muri defense reje nuko nimba mbona tutaba dufite n'ikibazo mba ntafite imunge ni mu gugariza sinzi iyo kizagenda nkabona ko ubukire dufite mu gugariza uzaza ukaje no muri attack cyazo gikomeye kabusa kirimo kandi kimaze igihe kirekire cyane ubwo ramavubi yakubiswe no gutegereza nimba bizakunda kuri Nigeria ariko rwose byagakwiye ko tutareka kwirinda bitashoboka ni weekend abantu baze kwibuka kwigurira imipira muri ari nka match yes nize ya Serbia na Basuisi eh ku mugoroba abasuisi basigaye batsinwa cyane muri iminsi ubwo nzi kuri hakiri kare batarabigabanya abasuisi basigaye bakubitwa barakubitwa bari ni wabo ariko barakibona Serbia nayo hari ukuntu itaza kukibura Denmark na Espagne ahubwo Portugal ntabwo iratsinda Poland yabona igitego kimwe n'igice nka Portugal ubwayo yonyine Denmark Denmark na Espagne na Espagne iyi match mu gice cya mbere harabonekamo igitego 0.5 muri half time ahubwo dore yesi indi ya Croatia na Ecosse Ecosse ntabwo izi umupira mwinshi ariko iri wayiragishaka ifite abafana ari kuri Denmark bayiherekeje kuri buri amonte wese bakoze yewa iyi ni yesi ya Croatia na Zimbabwe iratsinda abanyakenya iyi odd ntabwo iri munsi y'10 Zimbabwe iratsinda Kenya rwose Zimbabwe izi umupira Kenya nayo ubundi bikipe muri ibi bihugu wagira ngo baraziroze Tanzania, Kenya, Burundi, u Rwanda.
nabagande barozweho gato kuntu kumahitamo kenshi y'abatoza bakunze kwivangira urabamaze igihe kinini mico yarabaveteje bakomeje kumuryamaho bitari ngombwa ubundi abagande bagahoze mu cy'Afrika ejo baranikarifiye daye none ijana ku ijana nyuma yuko sabuze Sudan niba byari byagenze gute waka karere tuzatwizeye ko ibe nabo bimereye neza Tanzania no biragoye kugira ngo izakomeze cyane ubwo wari ukomeje kuri SK ko abantu bakwihariye imipira uvuga nyine kuri muri Forte Bet kumeze kumba haye Zimbabwe kibucyura na yese byiri ya Espagne niyo kuba bombe yaba Serbia no kuba no kwekose kure kose ariko Espagne mu gice cy'ambere babonye igitego mu gihe Portugal bwayibona kimwe n'igice audience 10 aya mafaranga ndayize yarataha muzahite muri arya nimara kuyabona muze muri Marakana mwigurira inkoko y'umuceri tunywa rwagwa rw'umutsama twinywere boke tumere neza cyane twenjoyinga weekend cyane Marakana bari hari igikondo. Nimero yaho ni 0782672463 uzakenera gutumiza inkoko y'umuceri aho zaburi. Hano abantu bari muri diaspora abayoherereza bene wabo bakavuga ati haraba pampe banje baraha reka mbashyiremo ku nkoko y'umuceri babumva barishimye cyane. Yego. 0782662763. Yego. Okay, turi ko tubabwira ko Pereka Limited ni company yaje. Ejo rero baba mama baza hano naho ngira ngo nibo. Oya, barana muri Velvet. Velvet. Hotel and Boutique. Eh, bara bari bazanye cyo bita Ranch Box kitubwira neza cyane kumbe bitanu byonyine. Eh, Ranch Box ya muri Velvet. Eh, abandi rero naba ni Pereka Limited ni company nshya ariko imaze gucimaka mu mujyi wa Kigali. Iri gufasha abantu bafite kuriye kuriye nuvuga ngo twatuzigo duto ushaka kohereza nkubu nka Regis avuga ati abantu nka namba mbona abantu bakuri inkoko z'imiceri zitandukanye ba eh uzikwamaye nimero navuganye nabo ndashaka kugira ngo mukorana imikoranire bara badamu bakoramo bakoga beza cyane bazimoto bazimoto nta wundi muntu ubuyiriho eh rwose ushaka kohereza nka document ya gaciro urabahamagara ni niyo transport yo nyine bakora nta muntu batwa ni kuriye ushaka gutuma kantu ubone icyo ari cyo cyose wowe tuma Pereka Limited rabigugerezaho ku gihe kandi rwose aho uri hose mu mujyi wa Kigali by'akarusho urumva ko arabari n'abategarugori kandi muri biziko service zabo ziteye ubwoba cyane eh bimutoto mwiza cyane eh ibi nayo mu batwara ari mu batwara rwose ni wange ntuma ngewe babigezaho hari hose eh mu mujyi wa Kigali we hamagara zino nimero ni 0783 76 64 0783 76 64 64 yego ni rwose 64 twagiye Yeah, tugende gusa abantu musirimu ke mujye muri SK nabonye bakubise hasi biciro n'ibyo se bayambwiraga ejo avuga ati muri SK rwose ama jeans ama supplies ubwo ni ibintu ni barabara SK rwose ari mu mujyi kuri UTC hari umuntu ejo bundi twahuye abona nambaye camper arambwira ati kempa zivahe ndamurangira kempa ni inkweto zimeze imbere midani zimeze nk'ikoze mu ipine ari kuri sirimutse aho kandagirira ufite garanti y'imyaka 10 yego zirahari mizuno hari umutaramo uri kumwe na nubona kubwira gaseba yararikuyeyo Okay bahe nimero za SK tuhita twinjira muri Rio Sport 0781 39 78 Zeri tratu n'umunani nabagabo cyane. Okay. Abantu yuko kwinywera ariko sana energy drink. Buruzi ko ari 500 gusa. Ni energy drink iryoshye ihendutse kurusha izindi zose ziri hano mu Rwanda. Not yasenyese. 500 yonyine. Cyane. 500 gusa. Noneho hari yashakeje. None ira ni nanyinshi. Ibaze kizirusha haraho nazibaje bakambira bitata 5. Izindi nyine zitari sana. Sha sana energy ni ya mbere kandi kurikira. Nabonye umutari niwe ikunda cyane takimenamo akirirwa twaye adasinzi cyane meze neza afite imbaraga zose cyane okay na mavubi ikipe y'abanyarwanda twamaze kuba twinjira muri Murera isaro ry'Inyanza ikipe y'Imana Rayon Sport kabisa Rayon.
abafana bawe bose ikunze gutazirirwa gikundiro ndetse no mu mahanga.